Uzanyishyura mabere. Nubatse ariwe nubakiwe. I don't want peace. Amezi 5 si. I want problem. Mabere ya nyoko ndetse. Mabere. Ya nyoko. Kuki utanyishyura? Nta mbwa y'amabya mabi izajya indyamira mu nzu n'agasuzuguro kabi ko kunjyanira umwana wanjye, umwuzukuru wanjye amutesha amashuri, ndabuha nyina. Ibyo byaranyobeye, abapangayi b'ubu ngubu amezi 5 batanyishyura. Ndabonana n'umushenzi, ariko ndabonana n'umushenzi wumva. Yewe Rubayizi, ntushobora gusohoka ngo umpe amafaranga yanjye? Umva yewe, ariko urimo wenyine. Umva, navuze ko nta mugore nshaka mu nzu yanjye, nta kajagari k'abagore nshaka. Sohoka umpe amafaranga yanjye. Ariko amatwi avunyamo ibiti. Umva, ngiye kwicara wenda nanaharara, urasohoka byanze bikunze. Reka nishake ku muryango wanjye sha. Narayubakiye, waryaga neza, ntayo washyizeho. Ndicara aha ngaha, urasohoka. Ndetse niba uri kumwe n'indaya urambona. Arararararara. Umva Rubayi, ndaharyama mpaka akamfunge n'umuryango we. Maze ndore umushenzi umbereye mu nzu usuri undenge. Ayiwe, nkurenze urugo ngo utupfe hariya karyamesha. Are uri kwigonamo ererererere, natanze ayanjye. Mukecuru, uri mu biki? Umva, uraje wangegera we. Niko ntushaka kumpa amafaranga yanjye? Amezi 5 yose utanyishyura mabere. Nubatse ariwe nubakira, amezi 5 sindya. Mabere. Mabere ya nyoko ndetse. Mabere. Ya nyoko. Kuki utanyishyura? Ese mukecuru, ubu iyi nzu irimo amadolari angahe kugira ngo Atayabamo. mwishyure se? Uyu barayubatse cyangwa se barayubatse? Ndakubwiye ngo wanyishyura amezi 5, yishyura amafaranga yanjye. Nyishyura, nkeneye kurya no kunywa. Nta nayo nguhaye. Ushaka ujye no kuririmba. Ubwo rero ubwo nubwo bubaraga uburata ngo ndi umukecuru, ubwo uzanye imbaraga zagiye ku nzu yanjye. Wasohokeye mu nzu se ubundi? Ese mukecuru, wagenze gake? Wasohokeye mu nzu udafite amafaranga, bite byawe? Ariko waba wenyine. Nese cyangwa kuvuga ugira cyane indaya. nicyo bikemura ikibazo? Wagenze gake. Iyo mvuze cyane, umva, iyo bayinyuka nkambara ibirenge. Indaya se wayinzaniye? Hejuru yawe. Umva, shaka amafaranga yanjye. Njye amafaranga yawe ndayemera ko nyagufite. Nsohokera mu nzu cyangwa amafaranga yanjye. Ariko se mukecuru, wabaye uretse buretse Warayubatse umva umva. Nyine buretse gatoya. Twavuye wiki amezi abaye angahe? Amezi abaye 5. Kudashobora Umva kunyishyura. rero Samusure, ubanza Umva, udashobora kunyishyura. Ariko se mukecuru, wabaye Yaba ntushobora kunyishyura. Ndakwishyura njye, ndabyemera. Ehe, Uri kumva? yazane. Uca inkoni isamba, umbabarire ubanze unyumve. Kuba nkufitiye amafaranga ntabwo wahera ko ngo wicare ahangaha ngo wasinzirire. Ndakumva ko yanjye. Samusura arayamfitiye, araza kuyampa nimugoroba, wakihanganye. Umva nkubwire, Samusure uwo nguwo ni Samusure. Nawe Rubayiza, mpa amafaranga yanjye. Ariko ubundi ibiti byawe yampaye ishyano ryaciye umurizo. Niko uwo ninde mbonye? Ese si umukobwa? Ngo iki? Si umukobwa ubonye? Ngo ni umukobwa n'umukori ni iki? Mbonye nde we? Reka, Umva. amaze iminsi narazanye n'umugore. Warabimbwiye? Ninde mbonye se nk'akamariza we? Mukecuru, Niko niko mukobwa babari waje. Umva nyine. Yaba data we, niko unyambura amafaranga yanjye, undi ngo ari umwuzukuru, ntunambwiye bite byawe? Wagiye Niko ugenza washana, make, waje ute? Umva nyine, Aha buretse. ni ku ishuri. Ese none ibi bintu? Aha ni ku ishuri. Mukecuru, Yaba wabaye data we, umva. Umva nyine. Oya. Uretse mbanze nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Umuzigo urabyara umwibano, ntabwo bivamo. Umva nyine gatoya. Oya we, ntabwo bivamo, ntabwo bivamo. Nese ni umwuzukuru wawe? Umva, umbeye mu nzu ntume amafaranga, utaye amafaranga ufite n'inkwano mbarwa icyo waje None kwera se iki? inkwano, uyu ni umukobwa? Waje kwera iki hano? Uri rwese amadongo, uri umugore. Amashuri se n'amafaranga batanze? Wakitonze se, itonde nyine tuvugane banze. Oya, oya, mbwira ahubwo karabaye. Njye nari nzi yuko Uranafungwa ahubwo. Ndetse ndafungwa gute? Urafungwa. Ndafungwa Kamara, gute? bite byawe? Umwana ufite imyaka 27 ubu uri n'umwana. Niko. Nyine, Erega buretse tuvugane. Niko mukobwa. Ese buretse tuvugane, mukecuru, kuremereza ibintu ntabwo ari byo byiza. Oya, ntabwo bivamo. Ariko se noneho? Ntabwo bivamo. Mbwira, oya, oya, buretse wisohoka ariko utagenda. Mbwira uko yaje ahangaha, uranyaka ujyaye mukobwa. Banza wumve nyine, Mbwira buretse uko yaje. mbanze ngusobanure. Nuko wamaze gutanga amafaranga yawe? Inkoni zawe, ndetse urabona kumufata gutya biri buze kumukumarira iki? Eh? Biraza kukumarira iki? Ubwo warashyushye rero. Buretse gato. Ariko ashaka kujyayo. Oya, kandi ngiye kukuzanira amafaranga yawe. Oya. Ngiye Ujya kuzana he? Ngiye kukuzanira amafaranga yawe. Ujya kuncika. Ariko se noneho ngiye kugucika? Oya. Ndagucikira. Mbwira uko uyu mwana yaje ahangaha. Uyu mwana yaje aje kunsura, uri Kugira kumva? ate? Yaje aje kunsura. Niwe wamuyoboje amashuri akaba atiga akaza ahangaha? Kandi azi nari nzi neza Yaje yuko kumusura barishime nuko imyenda waje yambaye iri hehe? Ariko se noneho? Mama shenge wabaye za madamu. Ngaho reka amafaranga yawe ndayaguha ugende. Ngo ngete? Reka amafaranga yawe ndayaguha ugende. Urampa amafaranga ngende siga umwana wanjye? Ariko se nese kuri kunkura Ariko se genda ese kuri uyazane. kunansunika se, mukecuru wawe wagiye? Genda uyazane ngenda. Ngaho basi mbabarira. Nkabarira iki? Ngaho mbabarira. Ubu ikibazo cy'amafaranga kivuyeho. Amafaranga yawe ndayaguha. Icyo umwana ndabona amafaranga asa mbona n'impano ayiwa we. Inkwano Ariko se ashaka nizo kujyayo. ushaka? Inkwano nayo uzayibona mu gihe cya nyacyo. Aho ashaka kujyayo nyirashyano, mbwira uko waje ariko mukobwa. Amashuri yaretse rero. Wamubwiye uko waje. Wakoze mwashyushye, umva Ndetse nkubwire. nashyushye, nashyushye, genda. Umva shyushye we urabona data we. hano Mwashyushye, mpa Namba amafaranga buri- yanjye nyirashya we, webye birasi, mpa amafaranga yanjye birasubirwaho. Ngaho icare rero Aho ashaka tubiganireho. kujya. Icare. Nicare uguruke. Nguruke njya hese? Nicare ushaho ugende. Aho se mukecuru wagushyizemo ibiki ubundi wowe? Ndashaka amafaranga yanjye. Nese amafaranga Bashyizemo sinyemera? ibiki ahubwo? Umwana wanjye yamushyizemo ibiki? Sinyemera se? Ahubwo umwana wanjye yamushyizemo ibiki? Nese hari ibyo namushyizemo? Eh? Nazimennye hasi. Ayo data we, ubwo ugiye kumukoramo umuntu, ugiye kumukoramo umuntu. Ariko rero mukecuru, nawe wacisha bugufi tukumvikana. Ndakora mpa amafaranga yanjye, iki kiraza nyuma. Nese uyu ni umwana wawe? Ayazana uyu ni umwuzukuru wanjye. Ngewe amafaranga ndaza kuyaguha, hari ikibazo kirimo? Mpa amafaranga yanjye. Sinemera ideni se? Urarira iki washanuwe? Urarira iki? Oya, mwese mukecuru Umva kumbwira. washyizemo n'imiyaga c'inkoni zamba. Reka Ubu uyu ni ngereza umuntu n'umusaza, reka ngiye kuza sokuru wawe, ngiye kumu rero ngiye kumuzana, urumva umutese mva imbere we. Ubundi mukecuru Mbe ntabwo nkina nawe ariko bite wakagombye byawe? kugenza make tukumvikana. Mva imbere nka ume kumaramo umwuka, umva nkubwire, genda ujya guhena, genda, genda, umva nkubwire, narwiyubakiye toka abapandayi batubaye ku ndongore bararya are ompa ndakubwira ngo genda uhene. Mukecuru, nese mukecuru. Jya guhena. Mukecuru ni nyoko wa. Wakinguye Mukecuru ni nyoko. Nese wakinguye tukavugana ba? Ndavuga ngo mvugane nawe iki ku mafaranga yanjye n'umukobwa wanjye? Ase Nta mukecuru soni. wagiye ushyiramo inkoni zamba basi, ndaguha 200. Ndakubwiye ngo nta mafaranga yawe nkeneye. Nese ubu uhisemo kuzana? Wimara mu mwuka, ngiye kuzana abayobozi, toka. Nese mukecuru, basi wambabariye ko ntamugiye hejuru, wambabariye. Ahehehe, hari igipimo mfata kibigomba kwipima, ariko abayobozi barahari we. Mwana yanjye. Ompa. Nta kundi nyine, aho mukecuru ahemutse. Wowe ujya mu nama ntabwo wamenya ibyabaye. Buriya navuye mu ishyirahamwe ninyurira ahantu, ariko nje ntekereza amafaranga kujya kwishyura ngo bayize. Uzi ishyano ngira njye kwishyuza nta turimo amezi 5. Yayaguhaye? Ayampa. Wa mwana wagiye ku ishuri aho se muze, wowe wari mu nama umeze gutya, iyo wajya ufunga n'agapesi neza. Ni iby'abakuru. Ako bana yanjye, burya ni ukuri uko wa mwuzukuru wacu yagiye ku ishuri aryamye kwa Rubayiza, Rubayiza yaramurongoye. Iki? Rubayiza yaramurongoye. Iri ni ishyano. Natunguwe uko nakivugisha gake cyenda kunkubita. Yaradukwereye se? Sinzi ukuntu uwo mwana yajeyo. Oye, turebe. Ni ukuri, ngwino. Reka turebe icyo kibazo. Ngwino ribagire, ni ishyano muze. Inyana y'imbwa izana agafuni kangere hejuru y'amafaranga yanjye. Ntabwo habaye ngo urebe wumve ibyabaye, ariko ndakubwira utabashyamo imiyaga. Oya, bariya amafaranga yawe. Reka nkubwire, ibyo ubwitonzi ubishyire hasi. Cyangwa niba utavuga ubwenge nivugire. Nishyuye abafundi, nishyura abayede, baranirwa. Ai, hai. Abana baraburara. Nta mbwa y'amabya mabi. Nta mbwa y'amabya mabi izajya indyamira mu nzu n'agasuzuguro kabi ko kunjyanira umwana Oya, w'umukobwa. ararasohotse ni. Umwana wanjye, umwuzukuru wanjye amutesha amashuri. Ndabuha nyina, ndabuha nyina. Arayisohokamo. Umva nkubwire, niba uzi kutavuga umbwire nivugire, ariko ukaba uri hafi yanjye. Ni hafi no kurwana turarwana. Uzi cyari gifite ifuni. Asohora ibye. Ni cyiza. Umva, asohokemo mbesire arerererere, ntabwo biri buvemo. Njyewe rwose ntabwo bari buvemo, twajya no mu bayobozi, ariko uko babuze sinabakingiranye, nabakingiranye. Urumva ko Bakingiranye. Nabakingiranye rero, ntabwo bishoboka, ntabwo ngiye bivamo, ntabwo bivamo. Njyewe ntabwo twagarukira ahangaha, ntabwo twagarukira ahangaha. Bakinguze tuvugane nabo. Basohoke. Ni akazi kawe, ngiye byari nabirangije. Ahubwo sohora imbesire, sohora imbesire, nakubwiye guki.